Singapore ni igihugu kigizwe ahanini n'umujyi gusa kandi ni imwe mu mijyi ya mbere ku isi ituwe n'abifite abantu bafite ubutunzi n'amafaranga byo hejuru. Ni igihugu cyashoboye gutera imbere ku muvuduko udasanzwe kandi uhambaye, kandi nta mutungo kamere kigira. Benshi mu batuye uyu mujyi bakaba babayeho neza cyane, kandi benshi ni abaherwe ku buryo Singapore bakunze kwita ubusuwisi bwo muri Aziya. Imisoro iri hasi cyane, leta izira ruswa ndetse n'amategeko yorohereza abashoramari nibyo bintu bituma abanyemari bayoboka Singapore, hanyuma bakayihindura igihugu cya mbere gituwe n'abaherwe ku isi kurenza ahandi. Niki cyateye kino gihugu gutera imbere mu buryo bwihuse kandi bukomeye? Niba iki bidasanzwe umuntu yamenya kuri kino gihugu gifatwa nka paradizo? Ese ni ukubera iki ari igihugu cyateye imbere kandi nta mutungo kamere kigira? Ikaze muri kino kiganiro aho tugiye kurebera hamwe Singapore, mwibutsa yuko niba utarakora subscribe wayikora kugira ngo tuzajye tubasha kubana no mu bindi biganiro byiza cyane bigaruka ku bihugu bitandukanye. Singapore nicyo gihugu cyonyine ku isi cyabonye ubwigenge kitabwifuza. Nyakwigendera Minisitiri w'Intebe ahangaha yari arimo ararira, dore ko yifuzaga kwibumbira hamwe no kugumana na Malaysia, atifuza yuko ibyo bihugu byombi byatandukana. Icyakora kubera ibibazo bya politike bikabije, inteko ishinga amategeko ya Malaysia ikaba yaremeje yuko yirukanye Singapore ukwayo, bituma rero kano gahugu kari kameze nk'akadomo ntacyo gafite cy'ubutunzi kagenda maze kakajya gutangirira kuri zeru. Ahangaha rero ano marira yariraga, Minisitiri w'Intebe yari arimo aribaza uburyo agiye gutangirira ku busa, igihugu kidafite ikintu na kimwe cyo guheraho, ndetse n'uburyo abaturage bacyo bagiye kubaho. Nyuma yo kubona ubwigenge rero, Singapore yakomeje guhura n'ibibazo bitandukanye umuntu wese ashobora kwibaza. Icyo gihe abantu miliyoni 3 nta kazi bagiraga, abarenga 2/3 by'abaturage ba Singapore bari batuye mu kajagari. Iki gihugu kandi kikaba cyari kiri hagati y'ibihugu bibiri bitumvikana, aricyo gihugu cya Malaysia ndetse na Indonesia. Singapore nta mutungo kamere na muto yari ifite, nta bikorwa by'isuku n'isukura, nta bikorwa remezo byiza, nta mazi meza igihugu cyagiraga, mbega ibintu byose byari biri kuri zeru. Mu rwego rwo kuzahura ubukungu n'iterambere, byasabye yuko ari Minisitiri w'Intebe yishakamo ibitekerezo byubaka kugira ngo arebe ukuntu igihugu cyari kiri kuri zeru yakizamura yarangiza akagihera hejuru. Ahangaha rero nibwo Singapore yahise itangirira kuri gahunda yo kwirwanaho no kwigira. Iki ngiki rero kikaba aricyo kintu cya mbere abantu benshi baheraho bagereranya Singapore n'u Rwanda, dore ko nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda benshi batekerezaga yuko kino gihugu n'ubundi nacyo kidafite umutungo kamere udasanzwe, abaturage bacyo bakaba bari abakene, ibintu byose uwabirebaga akabona yuko ntaho guhera hari hahari. Aribwo Perezida wa Repubulika y'u Rwanda yavuze ko abaturage b'u Rwanda nta kindi bagomba guheraho uretse gahunda yo kwirwanaho ndetse no kwigira. Singapore ndetse n'u Rwanda iryo ngiryo niryo gereranya ryabyo rya mbere. Nyuma yo kubona imiterere y'ikibazo rero, igisubizo cyafashwe cyari cyo kuzahura ubukungu ndetse no kurwanya ubushomeri muri Singapore ku kigero cyo hejuru. Icyo gihe kwari ugutangira gahunda y'inganda cyane cyane, ariko harebwa izakemura ikibazo cy'umurimo. Gusa ariko ingorane zari zihari nuko kino gihugu kitari cyarigeze inganda na rimwe. Benshi mu baturage bacyo bakaba barakoraga mu nzego z'ubucuruzi no mu rwego rwa serivisi, bityo rero bikaba nta bahanga mu nganda bari bahari, nta n'ubumenyi mu nganda abanyasingapuru bagiraga. Byatumye Singapore irenza amaso imipaka, maze batangira gushaka imikoranire n'ibindi bihugu. Byabaye ngombwa yuko mu gushakira imirimo abaturage, abayobozi ba Singapore batangira inzira y'ikusanyabukungu ibizwi nka globalization. Bagendeye ku mikorere ya Isiraheli, uko abaturage bayo berekezaga mu bihugu by'abaturanyi b'Abarabu bakabukorana n'Abanyamerika ndetse n'Abanyaburayi n'ahandi. Ibyo ngibyo bikaba byaratumye Minisitiri w'Intebe nabo bakoranaga batangira kwiyumvisha yuko bagomba kwihuza n'isi, hanyuma bagakangurira amasosiyete y'amahanga gushora imari mu nganda muri Singapore. Mu rwego rwo gukurura ishoramari, Singapore byabaye ngombwa yuko ishyiraho uburyo bwose bugaragaza ko yizewe, bashyiraho amategeko ya ruswa itihanganirwa kandi hajyaho amategeko agenga imisoro. Abaturage kandi bahawe uburenganzira bwose bushoboka, ariko ufatanywe magendu cyangwa yakira, atanga ruswa n'ibindi byose byari gusubiza ubukungu bwa kino gihugu inyuma. Igihano yahabwaga ako kanya cyari cyo kwicwa, kuko yafatwaga nk'umuntu ubangamiye igihugu. Ishyaka rya Minisitiri w'Intebe ryatanze uburenganzira bwose ku murimo. Umuntu uwo ari we wese ugaragarwaho guhungabanya politike n'ubumwe bw'igihugu yahitaga afungwa hatabaye kubanza kunyura mu bindi byinshi bitandukanye. Amategeko yoroshya ishoramari yakunzwe n'abashoramari mpuzamahanga, maze berekeza amaso mu gihugu cya Singapore kitari gifite undi mutungo udasanzwe. Amategeko yoroshya ishoramari yakunzwe n'abashoramari mpuzamahanga, maze batangira kwerekeza amaso muri kino gihugu. Minisitiri w'Intebe yatangiye gukaza umutekano w'igihugu, ku buryo umuntu wese wageragezaga guhungabanya umutekano w'igihugu nawe yahabwaga igihano cyo ku rwego rwo hejuru. Mu gihe gitoya kino gihugu cyagize umutekano udasanzwe,
abaturage bajya mu mirimo yose itandukanye iciriritse n'iri ku rwego rwo hejuru, aho buri muturage wese yabyukaga yumva yuko agomba gukorera igihugu cye cya Singapore. Mu gihe gitoya igihugu cyahindutse ahantu h'inganda, maze hirya no hino ku isi abantu batangira kujya muri kino gihugu gushorayo imari. Mu mwaka w'1972, nyuma y'imyaka 7 yonyine babonye ubwigenge, 1/4 cy'inganda za Singapore zari z'abanyamahanga ku bufatanye n'abaturage baho. Abanyamerika n'Abayapani bari abashoramari bibanze muri kino gihugu. Kubera iri shoramari n'amategeko arengera imikorere y'abaturage, umusaruro mbumbe cyangwa se GDP wa Singapore kuva mu mwaka w'1965 kugeza mu mwaka w'1972 wari umaze kwikuba kabiri. Uko amafaranga y'abanyamahanga yagendaga yisuka, Singapore yatangiye kwita ku iterambere ry'abaturage ndetse no guteza imbere ibikorwa remezo byaho. Kino gihugu cyahise gishyiraho amashuri menshi y'ubumenyi ngiro, maze batangira kwishyura abanyamahanga bafite ubwo bumenyi kuza guhugura abanyagihugu. Abatarashoboraga kubona imirimo mu nganda, guverinoma ikaba yaratangiye kuberekeza mu bukerarugendo ndetse n'ubwikorezi. Ibyo byose bikaba byaratangiye kuzamura abaturage ba Singapore mu buryo butandukanye, maze abaturage baho batangira kubona amafaranga no gutera imbere mu buryo batari barigeze batekereza, kandi ibyo ngibyo byose bikaba byarakozwe mu gihe gitoya cyane. Tugarutse noneho ku buzima bw'abakigize busanzwe, kino gihugu kigizwe n'umuco n'amateka bitandukanye bitewe n'abaturage bagituye hamwe n'ibindi bintu bidasanzwe byaho. Kino gihugu cya Singapore wabyumvise yuko benshi bakunda kukigereranya n'u Rwanda, kuko urebye ntaho cyari gifiteho guhera, gusa ariko kugeza none kikaba ari kimwe mu bihugu bikize kandi bifite abaturage babayeho neza ku isi. Ibyo ngibyo kandi bikaba byaragizwemo uruhare cyane na nyakwigendera Lee Kuan Yew waharaniye yuko cyabaho mu buzima bwiza, dore ko n'ubwo abaturage baho nyine ntaho bari bafiteho guhera, ariko kandi hagombaga kugaragara byanze bikunze. Mu bindi bidasanzwe ushobora kuba wamenya kuri kino gihugu ni iby'ubuzima bwaho butandukanye. Ibi ngibi rero nibyo tugiye kukubwira nonaha. Kuva mu mwaka w'1905 igihugu cya Singapore kimaze guhindura ingengabihe kigenderaho inshuro zigera kuri 6 zose. Kurya shikarete mu ruhame ntabwo byemewe muri kino gihugu, bikaba bishoboka gusa mu gihe werekanye urupapuro wahawe na muganga. Singapore ni kimwe mu bihugu 20 bitoya cyane ku isi, kikaba kandi kigizwe n'ibirwa byinshi bitandukanye. Muri rusange Singapore kubera ubutoya bwayo n'abaturage bayo bakeya, bikaba ari bimwe mu byayifashije gutuma bose batera imbere kandi bakabaho neza cyane. Muri kino gihugu kandi hari igipimo ntarengwa y'uko inyubako ndende zitagomba kurenza metero 250 z'uburebure. Ibyo ngibyo rero akaba aribyo bikunze gutuma henshi inyubako zaho usanga zijya kureshya kandi zigaragara neza cyane. Inzu ndende muri Singapore niyitwa Tanjong Pagar Center, ikaba ireshya na metero 290 z'uburebure. Iyi ngiyi ikaba yaratashywe mu mwaka wa 2016. Iyi nzu ikaba yarabiherewe uruhushya kugira ngo ibashe kurenga uburebure bigenwa ku nyubako zo muri kino gihugu. Singapore ni imwe mu mijyi 3 yarangiza ikaba n'igihugu icyarimwe ku isi, aho indi 2 ari umujyi wa Monaco kandi ukaba n'igihugu, hamwe n'umujyi wa Vatikani kandi ukaba n'igihugu. Ijambo Singapore rituruka ku ijambo ry'ikimara ryitwa Singapura, rikaba rikoreshwa muri kino gihugu aho risobanura umujyi w'intare. Ibi ngibi rero bikaba byaraje nyuma y'uko igikomangoma cya Singapore Sumatra yikanze intare muri kino kirwa, agahita avuga yuko ahangaha hagomba kuba umujyi w'intare. Singapore ifite indimi zigera kuri 4 zemewe n'amategeko, aho ari ururimi rw'icyongereza, ururimi rw'ikimaraya, ikimandarine ndetse n'igitamiri. Urwo rurimi rwa Malay ni rwo ruzwi cyane kandi rukoreshwa cyane muri kino gihugu. Abaturage bo muri Singapore bafite urundi rurimi rwa gatanu rwitwa Singlish, aho ari ururimi rukunda kuvugwa n'abaturage gakondo baho. Abaturage ba kino gihugu nibo bantu ba mbere bafite umuvuduko uri hejuru cyane mu kugenda n'amaguru, aho bagenda kilometero 3.5 ku isaha, dore ko kino gihugu nubwo ari igihugu cyateye imbere, ariko kandi usanga gutunga imodoka bikorwa n'abantu b'abaherwe cyane, ku buryo atari buri muturage wese. Abaturage benshi bo muri Singapore ni Ababudiste, hagakurikiraho Abakristo, Abayisilamu ndetse n'Abahindu. Singapore igaragaramo umurage w'isi wagenwe na UNESCO, aho ahangaha hagaragara ubusitani bwa Botanica, aho buno busitani bwashinzwe mu mwaka w'1859. Byabaye igihe Singapore yari mu bukoloni bw'ingoma y'Ubwongereza. Ubu ni bumwe mu busitani 3 ku isi bufite igicumbi cya UNESCO, aho ubwo busitani rero bwanagize uruhare runini mu bucuruzi bw'amabuye ya ruba agaragara cyane mu majyepfo y'uburasirazuba bwa Aziya mu ntangiriro z'ikinyejana cya 20. Ubu busitani akaba kandi ari kimwe mu bikurura ba mukerarugendo bakunze kujya muri kino gihugu.